itangazo Rayon Sports yashyize ku rukuta rwayo rwa X yatangaje ko Perezida Jean Fidèle Uwayezu yafashe umwanzuro wo guhagarika inshingano zo kuyobora umuryango wa Rayon Sports ku mpamvu z'uburwayi. Inkuru dukesha igihe nyuma y'imyaka 3 n'amezi 10 n'iminsi 21 Uwayezu Jean Fidèle wari Perezida wa Rayon Sports yatangaje ko yeguye kuri zishingano kubera uburwayi mu gihe habura iminsi 39 gusa ngo manda ye y'imyaka 4 igere ku musozo. Uwayezu yeguye mu gihe yaramaze iminsi atagaragara ku mikino itandukanye y'ikipe irimo n'uwa Gicuti iheruka gukina na Mukura mu majyepfo ubwo hizihizwaga imyaka 125 umujyi wa Nyanza ushinzwe. Amakuru avuga ko uyu muyobozi yagiye kwivuriza hanze y'u Rwanda ndetse yaramaze iminsi tekereza ku buryo atazakomezanya na Rayon Sports nk'uko yabigarutseho kuva muri Nyakanga 2023. Uwayezu yeguye mu gihe Rayon Sports iri kurwana n'ibibazo by'umusaruro mubi yatangiranye mu mikino 2 ibanza ya shampiyona aho yanganyije yombi. Abakinnyi bishyuza imishahara y'amezi 2 ndetse hari na bamwe basaba guhabwa ibyo ikipe yabamereye ubwo bayerekezaga mu mpeshyi. Hanyuma kandi tukiri hano mu Rwanda twerekeze muri Rayon Sports. Mu ikipe ya Rayon Sports Perezida Jean Fidèle amakuru dukesha Inyarwanda yavuze ati yakomoje mbere na mbere kubijyanye ngo nabavuga ko ikipe ya Rayon Sports yagize umwaka mubi w'imikino. Aravuga ati hari abavuga ngo twagize umwaka mubi, njya mbabwira ngo reka turebe mu myaka inishize. Umwaka wa mbere twabaye aba 7, uwa kabiri tuba aba 4, ukurikiyeho tuba aba 3, none ubu tubaye aba 2. Ubwo ni umwaka mubi ugeranyije n'uwuhe mwaka? Icyo ni icyambere. Hanyuma anakomoza kandi nanone ku bakinnyi bagiye bahombera ikipe ya Rayon Sports. Ati reka tugaruke ku bakinnyi bahombeye ikipe ya Rayon Sports babaye flop, batatanze umusaruro bari bitezweho. Uwitwa Idi Abakar Mugadam ati amahoro. Ubu mu masaha 2 turaza guhaguruka hano Cairo tujya i Bengazi. Kugeza ubu rero urugendo rwagenze neza, nta kibazo gihari. Abakinnyi bose abo twazanye bose bari muri delegation bameze neza, ni amahoro. Hanze nihanganishe abavandimwe bacu b'abanyalibiya bagize ikibazo cy'imiyaga ituma hagira abanyagihugu bitaba Imana, turabihanganisha. Ariko kugeza ubu nta communication cyangwa se nta cyemezo gihari cyaturuka muri CAF ari ishinzwe iyi competition kiraza, ahubwo mu minota mikeya itagera ku isaha ishize twabonye